zacu bakunzi ba Nutrisante. Nk'uko mubimenyereye, tugira umwanya wo kubaganiriza ku bintu bitandukanye byabafasha mu buzima bwanyu bwa buri munsi. Niyo mpamvu uyu munsi twifuje ko twaganira ku ndwara ya constipation. Abantu benshi bakunda kuyigira bakibaza se yabiterwa n'iki, kuko ni indwara ibangama kandi ibabaza. Uyu munsi rero nibyo turi bwibandeho, turareba impamvu ese constipation ni iki, bigenda gute kugira ngo umuntu agire constipation, ishobora kubitera, ibimenyetso byayo n'ibyo umuntu yakora kugira ngo abashe kuyirinda, cyangwa se niyo waba wayirwaye se wakora gute kugira ngo ibashe gukira. Mbere na mbere rero constipation turahera ko se constipation ni iki. Constipation rero ni igihe umubiri cyangwa se umuntu atabasha kujya kuri toilette gukora ibikomeye ngo asohore imyanda mu buryo buri normal, mu gihe byibuze umuntu gukora ibikomeye inshuro eshatu munsi y'inshuro eshatu mu cyumweru, umuntu abasha kuba abarwaye constipation. Ikindi kuntu rero biba byagenze kugira ngo umuntu ntabashe kujya kuri gukora ibikomeye, ubundi mumara habamo mumara iyo digestion irangiye niho digestion isa nk'irangirira, habaho absorption cyangwa se kwakira amazi, akura amazi mu iyo myanda. Iyo rero amara yakuyemo amazi menshi cyane kurusha ibikenewe, nibwo iyo myanda ibasha bituma iyo myanda ikomera, kuko amazi aba yashizemo ikumagara igakomera, bikagorana ko yabasha gusohoka kubera ko ibikomeye cyane yumye. Aho rero niyo mpamvu ibyo nibyo biba byabaye kugira ngo constipation ibeho. Ariko rero iyo byagenze gutyo haba hari ibyo byayiteye. Muri ibyo hariho impamvu za lifestyle cyangwa se ubuzima umuntu abamo buri munsi bishobora kubitera. Icya ni icya mbere. Icya kabiri bishobora guterwa n'uko wenda ari imiti runaka wakoresheje. Hari imiti igira iyo ishobora gutera izo side effect cyangwa iyo mpamvu nyine wayinyweye bitewe n'indwara urwaye ikagutera noneho constipation. Icya gatatu ni health condition cyangwa se ubuzima umuntu arimo, harimo n'ubundi ndwara umuntu ashobora kuba arwaye cyangwa se yabazwe cyangwa se atwite n'izindi n'izindi. Twebwe rero uyu munsi twifuje kwibanda cyane noneho kuri ibyo ngibyo, izo lifestyle, kuko izo nk'izindi ni ibintu akenshi bishobora kugorana ko wenda umuntu yabyirinda, ariko izo noneho ziterwa izo koze ziterwa na lifestyle cyangwa se ubuzima bwacu habits dugira, izo birashoboka ko twagira icyo tuzihinduraho. Ya mbere ni ukutarya ibintu bifitemo fibers. Fibers ni nk'ibikatsi bituma amara abasha kurekura amazi mu myanda. Donc ntago habaho absorption y'amazi cyane iyo wariye fibers, bigatuma ya myanda yoroha ikabasha gusohoka. Icya kabiri ni ukutanywa amazi ahagije. Umuntu wese aba agomba kunywa amazi keretse abana bacyonka. Ariko umwana utangiye kurya abashobora no kunywa amazi ntago anywa menshi nk'ayo umuntu mukuru, birumvikana, ariko umuha amazi make. Kuzamuka kugeza ku myaka iyo ari yo yose umuntu byibuze ku munsi ugomba kugira amazi. No kuba umuntu adakora siporo cyangwa se exercice imyitozo ngororamubiri, utari umuntu wenda ugenda n'amaguru cyangwa se unakora izo siporo, ukaba uri ahantu wicara gusa umunsi ukira gutyo gutyo gutyo, bikaba ariyo muco yawe utagikora exercice. Ikindi navuga ni uguhindura rutine cyangwa se guhindura uko wabagaho, wenda tuvuge wagize urugendo rurerure, wenda ukaba wava mu gihugu kimwe ukajya mu kindi, aho ngaho hari igihe n'ibyo waryaga bihinduka bitewe na nyine na change yabaye mu buzima bwawe. Izo change nazo guhindura uko wabagaho buri munsi ari nka change mibayeho bishobora kugutera wenda kugira constipation, ariko kenshi ibyo ntabwo bitinda cyane. Kugira na stress, kugira stress mu buryo buhoraho, basangura umuntu uri stress cyane nabyo bishobora gutera constipation.
Ikindi abantu bajya bakora batari bake ni ukuresista kujya mu gihe ushatse gukora ibikomeye ukabiresista ukabifunga. Ibyo iyo ari ibintu ukunda gukora ushaka kuviramo kurwara no constipation kandi bikaba byavamo indwara ikomeye ukagira constipation. Biba byiza iyo niba ubishatse umubiri nyine uba ubikeneye uba ugomba kugenda kuri toilette ukabasha kugira gukora ibikomeye. Ibimenyetso rero bishobora kukwereka ko ushobora kuba urwaye constipation cyangwa se uri hafi kuyigira. Harimo icya mbere ni ukuba utajya kuri toilette munsi y'inshuro eshatu mu cyumweru. Ukaba utageza ku nshuro eshatu byibuze mu cyumweru ugiye gukora ibikomeye. Icya kabiri noneho ni igihe noneho mu gihe ubikoze ugasanga imyanda irakomeye cyane ugasanga nyine irumagaye birakomeye. Iyo nayo ni sinya ni icyerekana ko ushobora kuba ufite constipation. Ikindi ni ukuba noneho no kugira ngo bisohoke bigorana. Bisaba kumara umwanya cyane ukikanira. Ibyo nabyo bishobora kuba ari sinye iri kukwereka ko ushobora kuba wagize constipation cyangwa se wenda kuyigira. Ugomba kujya kuri toilette bikaba atari ibintu bigorana, atari ibintu pushinga. Niba koko ugiye ubishaka. Ikindi ishobora kumva hasi mu nda yo hasi uri kubabara nabyo constipation iyo urwaye constipation bigera kuri leveli yuko wumva ubabara mu nda yo hasi no kutumba inda kumva watumbye inda yabyimbye nyine kandi atari ukuvuga ngo wariye byinshi ahubwo ntago wabashije kubisohora iyo myanda urero bikakuviramo kubyimba inda no kugira isesemi rimwe na rimwe hari abashaka kugira n'isesemi. Tumaze rero kureba izo sinye cyangwa se ibyo byerekana ko ufite constipation wakwibaza se niba njye nyifite nabigenza gute kugira ngo ikire cyangwa se nayirinda gute ushaka gusanga izo sinye uzifite cyangwa z'umuntu uzifite. Ibyo ikintu cya mbere rero ugomba gukora ni ibijyanye n'imirire. Ukagira imirire myiza ubwo imirire twavuga imirire nyine igufasha kugira ngo ubashe kujya kuri toilette neza nta utari constipé. Harimo ibyo kurya birimo fibers nyinshi. Ko fibers ni nk'ibikatsi bituma ya myanda ibasha kugira ama donc yoroha. Twavuze ko ubundi amara ariyo yaba yabsorbinze amazi menshi bigatuma imyanda ikomera. Noneho iyo hariyo fibers nyinshi noneho ya myanda ibasha kugumana guhodinga cyangwa gufata amazi noneho ikoroha ikabasha gusohoka neza. Bituma rero birinda constipation birumvikana kuko imyanda isohoka neza nta mananiza abayeho. Ibyo kurya rero bifite fibers twavugamo imboga, harimo imbuto, harimo ibishyimbo cyangwa se ibyo kurya biri complete turaza kubisobanura neza. Ibyo kurya bitandukanye ushobora kwibandaho ariko ifite fibers muri make ni imboga n'imbuto n'ibintu biri complete cyangwa se nk'urugero amagrene cyangwa se ibinyampeke bitaciye mu ruganda cyane bitakuyeho rwa ruhu rw'inyuma usanga biba bifite fibers nyinshi rero byagufasha kwirinda constipation. Ikindi ni ukunywa amazi. Amazi nayo kubera ko wanyweye amazi bikurinda gutumba inda kuko n'iyo myanda ibasha no kugira ya amazi ikabasha gusohoka byoroshye. Ikindi navuga ni ugukora imyitozo ngororamubiri. Kongera imyitozo ngororamubiri ku muntu ushobora kuba yirwaye cyangwa se no kugira ngo uyirinde ni ingenzi cyane. Kuko bituma noneho iyo myanda ibasha kumuzinga mu mara igasohoka. No kwirinda kuresista mu gihe ushatse noneho kujya kuri toilette. Ibyo twabivuzeho ariko noneho turabisubiramo nanone. Umuntu wese aba agomba kutabyita kuko iyo ubashije kubifunguka ukaresista kujyayo ntago nta kiba nyine resistance yawe irakora ntukomeze kubishaka ariko uba uri kwiyangiza bishobora nyuma kugutera constipation noneho bikakubyimbamo ukagira nyine iyo kubyimba inda gutumba inda bikagutera ayo magaze kandi niba imyanda igomba gusohoka ikaguma muri ya
cya gice cyawe cya gice cy'amara maremare kiba kifitemo gicamo uyu myanda igagumamo uri buri kwiteza noneho ko havamo n'izindi ndwara zishobora guterwa n'uko amara yangiritse kubera iyo myanda itasohotse. Ikindi byo byiza nk'urugero umuntu ubashije wenda nk'umuntu ugira constipation cyangwa se n'umuntu wari wese iyo umaze kurya byibuze haciyemo nk'iminota 30 30 ya 45 ukagerageza kujya kuri toilette buriya kuko iyo maze digestion imaze gutangira uri kudigera habaho kwisunika kw'imyanda ku buryo umuntu abasha kujya kuri toilette byoroshye. Wenda hari n'abantu bijya bibaho ugasanga iyo amaze kurya nibwo akenshi akunda kujya kuri toilette biriya ntacyo bitwaye ni byiza ahubwo bituma nyine digestion yawe iri kuba rero digestion bituma noneho ya myanda ibasha kumuginga mu mara igasohoka. Rero hari ibyo kurya nk'uko twabivuze bishobora kugufasha noneho kwirinda constipation cyangwa se mu gihe uyirwaye ikabasha gukira byoroshye utarinze kujya mu bindi bintu bikomeye. Harimo imbuto. Ubwo imbuto wakwibandaho imbuto nyinshi mu buryo buri natire zikoranye na fibers. Imbuto izo zose wazifata ariko wenda izo wakwibandaho ni pomme, hari urubuto rwitwa kiwi, amaronji, papayi, umuneke, zose izo ngizo tuvuze zikiza cyane kuri fibers. Ubwo na mandarena nayo iri muri class imwe n'amaronji n'izindi tutavuze. Hakaba n'imboga. Imboga nazo imboga rwatsi cyane ugomba kuzibandamo harimo dodo, hariho depinari, brokoli, shufurere, ibijumba nabyo biriya biba muri class y'imboga uretse ko bigira isukari ariko ni ibintu byiza ni imboga nyine nziza zagufasha kurwanya cyangwa se kwirinda constipation. N'izindi tutavuze nazo imboga zose muri rusange zigira fibers ariko noneho izi ngizi ntabwo ziba zikwiye kubura mu mafunguro yawe. Hari n'ibindi byo kurya nk'amaproteyine. Ibishyimbo cyane cyane, amashaza, lentille, byose bikize kuri fibers rero byagufasha gukira constipation. Inyama nazo ushobora kuzikoresha ariko inyama ukagerageza kurya kantite nkeya kandi noneho ukarya nk'ifi, inkoko, inyama z'umutuku ukazigabanya. Ibindi bintu byagufasha nka chia seeds, ni seeds, ubwo tugeze mu ma seeds, chia seeds na flax seeds, ni seeds nziza cyane ku muntu ufite constipation rwose ntabwo aba agomba kuzibura. Zifasha, zigabanya, zikiza constipation kuko zigira fibers nyinshi. Iyo uzikoresheje rero biragufasha. Ibindi byo kurya byagufasha harimo ibintu biri complet nk'uko twabivuze biba bitaciye mu ruganda ngo bikureho ka gahu k'inyuma ku buryo ari tubyita mu Kinyarwanda ubwo twabyita ko ari ibintu nyine bitaciye mu ruganda cyane ngo bakureho uruhu rw'inyuma kuko ari agahu niko kaba gafite fibers cyane. Ubwo harimo umugati wa brown ukoresheje ingano cyangwa se ifarini ya brown itaciye mu ruganda iciye mu ruganda mo gake itakuyemo ka kantu k'inyuma. Hariho porici wakoresha za brown, umuceri wakoresha n'ubundi nawo wa brown ku muntu urwaye constipation cyangwa se na spaghetti wakoresha za brown. Umuceri usanzwe w'umweru ku muntu ukora constipation rwose ahubwo ugukongera constipation kugira ngo umere neza. Nyuma y'aha rero turavuga noneho ibintu umuntu ashobora kwirinda kugira ngo mu gihe arwaye constipation cyangwa yirinde kuba yayigira. Harimo alcohol. Ku muntu urwaye constipation buriya alcohol nayo ntabwo ari nziza yamwongerera constipation. Ibyo kurya bifite gluten. Gluten ni nka erema iba mu byo kurya bitandukanye. Rero ibyo bifite gluten harimo amakaroni, imigati y'umweru n'amakaroni y'umweru, ibyo kurya biri baked cyangwa se bitetse mu ifuru ubwo twavuga nk'amakeke, imigati, amandazi, ibintu nk'ibyo. Ikindi twavuga ni byeri, beers, nubwo twavuze alcohol ariko specifically beer nizo za mbere zatuma ugira constipation cyangwa zatuma constipation yawe itakira.
ibindi twavuga ni ibindi bintu byo mu nganda cyane cyane nk'amabiswi, amagrene cyangwa se amaseleyari akoze mu nganda, inyama zitukura ubwo twavugamo sosi za sosiso, ibindi bintu bifite hari n'amavuta ashobora gutuma noneho constipation yawe imera nabi, harimo amamesa, za fromage, amavuta y'inka, ni ya mavuta usanga afata mu gihe ari ahantu hakonje. Ariya mavuta ntabwo ari meza ku muntu ugira constipation. Muri rusange ku buzima ntabwo ari meza, ariko noneho kuri constipation umuntu aba akwiye kuyirinda. Mu gihe rero umuntu wenda wagerageje kugira lifestyle nziza cyangwa se wariye neza, anyweye amazi, byose twavuze wagerageje kubikora ariko constipation ikanga ko bibaho, hari abagira ama constipation ziri chronique cyangwa ugasanga ziri hereditaire, aho ngaho hari imiti yabugenewe ishobora kugufasha. Wajya kwa muganga bakareba bitewe n'ubuzima bwawe n'uko uhagaze, a condition urimo, hari imiti bakwandikira ukaba wayikoresha. Ariko ubundi muri rusange biba byiza iyo uhinduye lifestyle. Ikindi kintu cyiza gifasha nibwo waba ufashe iyo miti, kuko ntabwo ari ikintu, ntabwo ari imiti, ni imiti nyine igufasha wenda ukabasha kuba wajya kuri toilette, ariko ntabwo ari imiti wanywa ubuzima bwose. N'ubundi nubwo yanywa imiti still guhindura imibereho cyangwa se imirire n'imyitwarire muri rusange biba bikenewe. Niyo mpamvu biba byiza iyo uganye nutritionist cyangwa se umuguke mu mirire akaba yagufasha. Rero abantu baba bafite icyo kibazo rwose ni karibu hano kuri Nutrisante, nicyo tubereyeho, ni ukubafasha, mwaza tukabafasha, tukabaganiriza, tukabaha ibyo dutanga, ubuvuzi bwacu bwagufasha buri munsi buri munsi kandi bigakira burundu, kuko hari abantu benshi bagira constipation bamaranye igihe kirekire ziri chronique. Abo bantu rwose batugane tubafashe. Naha rero ikiganiro cyacu tugishoreje, murakoze, tubifurije ubuzima bwiza.